Dumnezeu. Subscribe. Dumnezeu. Subscribe. Ndabasuje bakunze ba Dumnezeu YouTube channel nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumnezeu. Aka kanya rero nkaba ngiye kukwereka uko bashora muri virali. Ikintu ngiye kwerekana gusa ni uko bashora muri virali. Virali rero nayibitse hano kuri ahangaha kuri Chrome. Virali nuko nguko tubona iyo tuyifunguye barongera bakakwibutsa ko bari buguheze ruri nibice 25 aya ngaya 25 y'amanyarwanda hanyuma bakayaguha kubera ko atumiye umuntu. Hanyuma bakangira bakakwibutsa ko baguha 25 y'ubuntu ibingibi ni 2025 baguha by'ubuntu gusa warangiza ukahita unabishora. Aya ngaya rero ugifungura akaunti ntago abashoye ahubwo kugira ngo uyashore nibyo ngiye kukwereka. Ushobora no kongeraho amafaranga yawe ejo narabyerekanye, ushobora kongeraho amafaranga yawe unyuze ahangaha muri deposit ukongeraho amafaranga yawe. Iyo uyongeyeho unyuze hano muri deposit rero ahita aza akazi ruhande rwa aya ngaya baduhaye y'ubuntu. Hanyuma rero yaje hano baduhaye ubuntu ufite 25 ku ruhande rumwe no ku rundi ruhande ufite 25 ikaza kurangira ugeze 50 yose ukayashora. Uko bashora rero ni gute? Tuvuge ko ufiteho amafaranga cyangwa se baguhaye 25 y'ubuntu uko bashora ukanda kuri aka kantu. Aka kantu rero iyo ugakanzeho reka mbanze nerekane abafite machine laptop byose babibona uko nguko sinzi niba bigaragara neza ariko phone yange nyishyize ku rwego rwa laptop nuko nguko babibona nzuminze barabona investment babone withdraw babone n'utundi tuntu twose na bonus n'ibiki byose nuko tubibona nuko nguko biba bigaragara muri machine. Hanyuma rero noneho kadukomeze nkwereke ukuntu bashora. Ngiye nkoresha telefone ubwo ngubwo ndereka abantu bakoresha telefone aho banyura baraba babibona neza neza 100%. Iyo kanze hariya muri turi turongo dutatu uraza kurikire neza. Ahangaha ni dashboard bimwe batwerekaga mu kanya. Ahangaha ni ukutubwira ngo tujye gushora. Ahangaha ni ukutubwira ngo tujye kubikuza. Ahangaha ni ukutubwira ngo dutangire gukora investment. Ahangaha rero cyadutangire tuyashore. Aha niho rero tuhita dukora. Ni ukuvuga ngo wafunguye akaunti baguhaye y'ubuntu hituza ukore. Ahangaha handitse start investment. Baguhaye ubuntu niba baguhaye y'ubuntu rero hituza ukandi hano handitse start investment. Numara kuhakanda kuri start investment ucunge neza barahita baguha ibintu bimeze nk'uku nguku. Ubwo baraguha izo ufite hanyuma noneho akantu karaba kari ahangaha kuri investment from kuri open from investment balance. Ayo ufite kuri balance aba ari ishora cyangwa se ayo wakoreye nyine hano cyangwa ayo ayawe wishyiriyeho aba ari ishora. Hanyuma indi option ni iyi ngiyi bakubwira ngo shora aturutse kuri open from bonus cyangwa se uyashore uyakuye kuri bonus. Subscribe. Hanyuma rero ayo gushora ni 25. Ngiye rero mpisemo hano kuri bonus. Kuri bonus rero njyewe mfiteho kuri bonus. Bonus iyo telefone yawe rero buriya ukuntu iteye ntabwo igaragaza byose kubera ko iyi platform niyo ku rwego rwa machine. Niyo mpamvu ku bantu bakoresha Chrome bahita bakanda turi turongo dutatu bakamanuka munsi bagashaka ahantu handitse desktop. Iyo ubonye hano handitse desktop rero hakoraho ugakora muri aka kantu bakahita babikwereka ku rwego rwa machine. Urabona ko bitagaragara neza kubera ko ari utuntu duto ariko dore ukuntu biba bigaragara ni uku nguku. Noneho open from bonus ku ngubwo urahita ureba handitse bonus ujye usoma hanyuma mpite mpakanda. Nyuma nimara kuhakanda bari kumbwira ngo nishyure 25 kandi mfiteho 35. Reka ndebe ndamutse nsibye ibi nkashyiramo 35 hano uko byagenda. Hanyuma kanzuminge 35 mbishyiremo turebe. Nanditsemo 35 ndangije nkuyemo zoom cyangwa se ndazuminguye ubundi mpise nkanda kuri pay now. Hano handitse pay now sinzi ko muri kwabona kareka nzuminge ndahakanze hanze kuri pay now. Nkikanda kuri pay now birikaraze bahise bampereza investment 3 mu kuvuga ngo hano nishyuye 30 anishyura 25 nahangaha nishyura 25. Uko nguko rero niko bashora. Kuba ufite amafaranga kuba bayaguhaye y'ubuntu ntibiba bihagije ahubwo uba ufite no gushora. Wibuke izi investment nubwo zikwinjiriza atandukanye ariko ntago aziraho icyarimwe. Ni ukuvuga ngo ahangaha hose bagenda babikwereka. Ahangaha njyewe nzajya mbona 0.18 bya 0.08 bya buri saha 2 kuko nibyo bahita bakwereka. Uru ni urugero akangaka niko nkuzi kano kanya. Ni ukuvuga ngo bazajya banyungukira
3.2% by'aya ngaya amaze gushora. Hanyuma rero aya ngaya azamara iminsi 55, aya nayo amara iminsi 55, n'aya amara iminsi 55. Uriko agiye ushora bigiye bitandukanye bagenda baguha. Mwibutse ko aya ngaya ni iminsi 55, n'aya n'indi 55, n'aya ngaya n'indi 55. Hano rero washora ayo ufitiye ubushobozi. Washora ayo bakwihereye, washora yawe wikoreye mu mufuka, cyangwa se washora ayo wakoreye uri gutumira abantu. Nuko nguko bashora ahangaha, ndagushimiye wibuke gukora subscribe kuri YouTube channel. Dumezo. Subscribe.